Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri wowe tugiye gutangirana aya makuru ndetse tukarakomezanya tuyasoje ntugerageze kugira ibindi bintu uhugiramo kuko nubihugiramo urasanga namaze kuyasoma kandi urabuhombye cyane rero aho kugira ngo yacikwe gerageza gato yushirize ku biryo yenda wihangane niba namatameneka asigaramo niyo uza kunywa ariko ntucikwe kugira ngo aya makuru atagucika ikaze rero kuri mwese abatuye murenge abatuye Bujumbura n'abatuye Kampala hano muri Tanzania Tanzania ndetse n'ahangaha mu Burundi no muri Kenya wa Kenya South Sudan hari abanyarwanda mwese ndabahaye ikaze kandi mbifuriza amahoro y'Imana ni Vidi Frank umuhungu wanyu ubashakira amakuru atari hivumbi kugira ngo murusheho kumenya uko isi iri hirazunguruka reka dusimbukire muri Seven Donetsk turebe ikintu kihabaye mu kanya muri Seven Donetsk bigize gutya bikomeza kurabura ndetse nyuma yaho umujinya mwinshi cyane ingabo z'abanya Ukraine ziri muri Azote Chemic Plant bavuze bati ntabwo dukomeza kuguma ahangaha kubera yuko dusa nabari mu bufungwa kubera ko ingabo z'abarusiya zaciye imihanda ahubwo ikintu tugomba gukora reka dufate imbunda zacu dusohokemo turebe ukuntu twasohoka tujye kwatakana nabano barezi bari hakurya y'amazi barimo batraka kugira ngo abana bacu cyangwa se n'abane wacu bari hano bakomeze bakomeze bahagwe cyangwa bahicirwe inzara kubera ko badafite ubushobozi bwo uko imodoka zidashobora kugera muri uyu mujyi wa Seven Donetsk ati reka dukora ikintu nk'abakomando cyangwa nk'abandi nk'abasirikare babitojwe mu gihe tuguye muri danger zone none ukuntu twahikura mbega muri make bakoze akantu kameze nk'akajetiri cyangwa se komanda wa kera twajyaga tubona urasa cyangwa se Rambo baravuga bati uko byagenda kose ntabwo twemera gukomeza ko abantu bacu bakomeza kwicwa inzara reka aba bagabo tuvane y'imbunda dufite hano tubamishagizeho urusasu bitewe n'uko ibirindiro byabaho biri turi kubareba ntabwo bitinze ingabo za Ukraine ziri muri Seven Donetsk bavuye ahantu bari mu buvumo noneho baravuga bati ntabwo aba bantu b'abaturage bakomeza kwicwa n'inzaramo hano barabaciriye imihanda reka dukore akantu noneho basi bazajye batwibuka nta kindi bakoze nyuma yo gutinda kuvuga bari batangiye kumishagiza amasasu hakurya ahantu ibiri ingabo z'abarusiya zashize ibirindiro ubundi babakubita amasasu menshi barekuye amabombe barekura imbunda yose izikurasa barayikoresheje ariko ikintu gitangaje ntabwo mu Rusiya yigeze agarura isasu ngo yongera barase arabihoreye bararasa ahubwo icyo bakora bari poroteja kugira ngo ayo masasu ataza kubagwaho noneho barakomeza bararasa ariko nanone bikaboneka ko nubwo ibyo bari gukora byose ntabwo inyagamburiro bafite bitewe n'uko nta muhanda wabakura aho ngaho muri Seven Donetsk ngo bajye kwataka neza umurusiya ahantari sinzi niba mushobora neza kugira ngo mubashe kumva iyi kata ukuntu imeze mu makuru yo hambere nabahaye ndumva narabibasobanuriye nababwiye yuko Seven Donetsk ihuzwa n'izindi ntara ari ibiraro bihuje n'izindi ntara nta muhanda usanzwe w'ubutaka uhari kuko Seven Donetsk isa nigoswe n'amazi guys iyo mbabwira mujye muntega amatwi ntimukazajye muvangirwa rimwe na rimwe ngo nze kubona umuntu anyandikiye arimo kumbwira ngo nabanese ngo ko numvise ngo bavuga ngo Seven Donetsk kinga abarusiya barayifashe ngo nabanese ngo numvise ngo abanya Ukraine baheze go down niyo mpamvu nkubwiye nti ntiza amatwi ubanze unyumve neza iriya mihanda ya Seven Donetsk niyo baciye abarusiya nyuma y'imirwano yari bahuje n'abanya Ukraine none abanya Ukraine barabakubita babasubiza inyuma badashaka ko binjira muri Seven Donetsk nibwo babonye ko bamaze gusumbirizwa bahamagara indege ibi narabibabwiye inshuro nyinshi bahamagara indege zabo za fighter jet ziza ziriho ikintu cyitwa amabombe
barapimiranya neza neza byose uko ari ibiraro bine bibahuza n'izindi ntara babikubita amabombe biracikagurika bimaze gucikagurika baravuga bacyaha noneho turebe ko Ukraine izongera guhamba hamba igaruka mu birindiro byacu bitewe nuko baziraga kuri bino biraro bakaza baje kudutera ngayo nguko nuko nguko Ukraine ma ingabo z'abanya Ukraine zirimo kubabariramo hariya nuko byagenze ntaho guca bafite ku buryo bajya kwata ku Rusiya nta nibyo kurya bibageraho n'abaturage bisanzwe bibageraho kubera abarusiya baciye imihanda noneho ubundi baraniituriza n'uyu bakubiseho amasasu rya ngo barase ntibagusubiza ahubwo bo bari hakurya yahasigaye mbega mu yindi miji yitwa Kandebe hariho umuji witwa Vanilansky uyu muji witwa Vanilansky wari ufite ibiraro bibiri bibahuza na Severodonetsk ariko nanone ntibyakibasha kugerayo bitewe nuko imihanda bayiciye ndibaza neza umaze kumenya neza impamvu kimukomeza bababwira ngo ingabo za Rusiya zagose iz'abanya Ukraine muri hano muri Azote Chemical Plant ntabwo ariko bimeze ahubwo babuze ukuntu bavayo kubera ko babaciriyeho imihanda yabahuzaga n'ahandi hantu ngayo nguko rero kugeza ubu iyo niyo mpumeka iri muri Severodonetsk aba nyuma yaho abanya Ukraine bavuyeyo bagatangira kurasa ku basirikare b'Abarusiya bari hakurya Abarusiya babihoreye abandi bararasa bategereza kubaza kubasubiza nta kintu na kimwe bigeze babasubizamo gusa aho ngaho muri Azote Chemical Plant biravugwa ko abantu barimo rwose barimo kwifuza ukuntu bahava ngo bagende n'abafite amamodoka hariya ntibabona ukuntu bicara mu modoka ngo babe bakwideplasa kuko hano hagoswe n'amazi muri Severodonetsk nta kuntu bashobora kuba bahava ngo babe uko bakwideplasa ngayo nguko ayo namwe mu makuru mba makubita atari ivumbi mba nikuriye mu nda y'isi rero nyuma y'ibyo byose aho bimariye kuba ingabo z'Uburusiya nazo zisa n'iza profitiye mu kavuyo ziravuga ziti reka turebe ko inzara itazabica byanze bikunze muzadusaba umusada wo kubakuraho ngaho kuko ibiraro byaracitse mbega umurusi we ari hakurya y'amazi arimo aririra amafa karoba ariko abanya Ukraine bari hano muri Azote Chemical Plant bo rwose barimo baratakamba bavuga ko inzara igiye kubica ndetse n'ikindi cya kabiri bavuga yuko nta n'amata yo kunywa bafite ubundi bagiraga amata yabageragaho n'ibintu byinshi barimo batakambiramo bavuga yuko bashaka kugira ngo bajye imusozi cyangwa bajye mu yindi miji ariko ntabwo biri kwemera kuko ingabo z'Abarusiya zateye hagati mu ryinyo ziravuga ati reka tubarebe turebe ukuntu bazavayo ubwo tubaciriyeho ibiraro umurusi nta mishinyi kagira umutima mubi we ntabwo wamukira iyo avuze ati ndaza gukora iki ngiki aragikora reka turebe rero nanone ahandi hantu twumvise hari impumeko itari nziza ni muri Kharkiv yaraye kuri bombe nanone basi abarusiya barimo barakubitayo bombe dufite n'iyindi nkuru tutarabagezaho yaho bakwereka ukuntu ubuzima bubaye abaturage baho bahunga muri Kharkiv barimo bacikana bahunga uyu mugi icyo nakubwira cyo nuko ugomba kumenya ko ugomba kuburi kuri Rwanda Paparazzi TV kugira ngo urusheho kujya ubana natwe mu makuru atandukanye atari ivumbi nanjye ntabwo ndyamagaye zimba ndi kubahigira kugira ngo dukomeze tubane noneho rero tanga iyo video ku nshuti yawe turusheho kubana uwiteka guhezagira.